muntu, haravuga ngo ngewe bitewe n'ukuntu nkunda umwana w'umuntu, havuga ngo namuremye mukunze, havuga ngo namuremye mushaka. Nicyo kineye kumanuka, nicyo cyateye Imana, nicyo cyateye Kristo kumanuka nk'intare yo mu muryango wa Yuda. Hanyuma uringi nawe abyitegereje, havuga ngo nta kindi gihesha gukiranuka ngo mu bisi ndetse no mu mwijuru ngo keretse kwizera kogejwe n'amaraso ya Yesu. Hanyuma arangisha abazi ibibazo bitatu biri hano bikomeye cyane. Nanjye nifuza kuba nakubaza aya masaha. Ubwa mbere yabashije ngo ese wogejwe n'amaraso ya Yesu. Ubwa kabiri arabasa ngo ese watunganijwe n'amaraso ya Yesu. Ubwa gatatu arangisha arabasa ngo hari uko yakuhagisha amaraso ye. Ubwa kane arangisha arabasa ngo mbese imyambaro yawe irera. Nanjye ibyo ni ibibazo nakubaza. Ese wogejwe n'amaraso? Ese yakuhagisha amaraso ye? Harakubaza ngo ese imyambaro yawe irera. Jambo ritubwiye amagambo akomeye, havuga ngo nimutunganye inzira z'Uwiteka, ngo muharure inzira se, ngo kubera yuko ngagiye kugaruka, ngo kandi bidatinze. Yohana arangije avuga amagambo akomeye, avuga ngo birakwiriye ko dukora umurimo wadutumye hakiri kare. Mbese imyambaro yawe irera? Mbese wogejwe n'amaraso? Ni ikibazo nakubaza. Hepfo arangije akomeza avuga amagambo akomeye, havuga ngo amaraso ya Yesu yogesha atyo ngo abanduye imitima yabo. Havuga ngo nimukererwa ahubwo mutebuke, ngo nimurangiza mwese imitima yanyu neza. Haleluya. Nanjye nagira ngo nkubwire ngo niba utarogejwe n'amaraso ya Yesu, nk'uko umuririmbyi yabitubaje, avuga ngo ese yakuhagije amaraso ye, arakubaza ngo ese imyambaro yawe irera. Niba nawe wisuzumye ugasanga ko kitera, nawe niba uri mu mwuka ngo urebe nk'uyu muririmbyi, garuka nawe dufatanye. Muririmbyi hepfo aravuze ngo amaraso ya Yesu yogeje atyo ngo abanduye imitima ya. Havuga ngo ariko nimukererwe ahubwo namwe mutebuke, ngo nimurangiza mwezwe imitima yanyu neza. Nanjye ndaguhamagara amasaha kugira ngo ubanguke wese umutima wawe neza, utangire uharure inzira z'Uwiteka. Ibimenyetso byo kugaruka k'Uwiteka biraje, kuko hari uwo wegera wamuvugisha wamubaza ngo ese ubibona ute. Yanyuze akakubwira ngo navutse bambwira ngo Yesu aragarutse, mbona n'uyu munsi ntagaragaruka. Ese icyo kibazo nawe wakibaza uri umuntu mukuru? Numva atari ikibazo wakibaza, kubera yuko nagira ngo ngutangarize yuko Yesu agaruka ku muntu ku giti ciwe. Nagira ngo nkubwire ngo nta yindi meruka utegereje uretse umunsi wo kuza gucibwa urubanza. Iyo ngiyo ntabwo ari imeruka, ubwo imeruka yawe izakubaho ku munsi wawe uzaba uvuye mu mwuka w'abazima, uzaba usezeye kuri iyi si. Iyo niyo meruka yawe. Kandi yaravuze ngo ari kumwe n'abigishwa be ngagiye kubakurwamo, arangije ngakizamurwa basigara bibaza impamvu agiye, ngo baramye barebye hejuru ngo babona abagabo babiri babahagaze ku ruhande. Ngo arangije none abo bagabo babiri babasa amagambo, babasa amagambo abigishwe, babasa ngo ese n'iki kibateye kurarama mureba hejuru. Ariko bababwira amagambo akomeye, bavuga ngo uko mumubonye agenda ngo ni nakazagaruka. Nagira ngo nkubwire ngo uko yagiye Kristo ni nakazagira ute, ni nakazagaruka. Ntabwo uzi umunsi n'isaha. Nagira ngo nkubaze ngo mbese imyambaro yawe irera? Nagira ngo nkubaze ngo ese wuhagijwe amaraso ye? Nagira ngo nkubaze ngo mbese wogejwe n'amaraso ya Yesu? Ni ikibazo nyiri kukubaza. Nagira ngo nkubwire ngo uko yagiye ni nakazagaruka, ntawe uzi umunsi n'isaha. Ayo niyo magambo bavuze. Nagira ngo nkubwire ngo nawe ntukibaze ikibazo kigira giti navutse bavuga ko azagaruka ntaragaruka. Ntabwo ari ikibazo wakibaza, kuko n'uyu munsi n'iri joro yarara kugarutseho, kuko no mu gitondo yarara kugarutseho, ndetse no mu gicamunsi yakugarukaho. Nagira ngo nkubwire rero wirazwa inshinga n'ibyo ngibyo no gutekereza ibyo, ahubwo ezi umutima wawe neza. Umuririmbyi avuze amagambo akomeye, havuga ngo nimukererwa ahubwo mutebuke mwezwe imitima yanyu neza. Nagira ngo nkubwire ngo Imana iracyagutegera amaboko kugira ngo ikwakire. Nagira ngo nkubwire ngo nta gitangaje Imana ko ibyo byose byarabayeho. Nagira ngo nkubwire ngo kuba uri umunyabyaha ntabwo ari ikosa, ahubwo ikosa ni uko wamenye yuko uri, ahubwo ntugire icyo ukosora.
nuko wamenye imyitwarire yawe cyangwa se wamenye iby'Imana idashima, warangiza ugakomeza kwikurikira. Najya ubwenge ikosa si ugukosa, ahubwo ikosa no kudakosora ikosa. Banguka weze umutima wawe neza. Ese wuhagiwe n'amaraso? Ese wogejwe n'amaraso ya Yesu? Mbese imyambaro yawe irera? Ni ikibazo nyiri kukubaza. Murimbyi arangisha aravuga ngo umukiza ubwo azagaruka afite icubahiro, ngo c'ubwiza bwe, avuga ngo abatari beswa basinjira, ngo basinjiriwe mu birori by'ubukwe bate. Ese nawe uzinjira mu birori by'ubukwe ute? Nagira ngo nkubaze ngo mbese imyambaro yawe ire? Mbese wogejwe n'amaraso? Ni ikibazo nyiri kukubaza. Mbese ubwo Yesu azagaruka afite icyubahiro cy'ubwiza bwe, mbese uzinjira mu birori by'ubukwe ute? Hepfo arangishe havuga ngo amagambo akomeye, havuga ngo bazatinya guhinguka imbere ye, havuga ngo kandi bazahinduka ubwoba busa, ngo nukwiyambura iyo myambaro mibi, ngo Yesu akakwambika iyo y'ubukwe. Nagira ngo nkubwire ngo vuba bidatinze, nawe kuva uyu munsi utangire wisuzume, urebe se mbese imyambaro nambaye irera, nurangiza ugira ibyo ukuraho, wambikwa imyambaro y'ubukwe. Kristo akwambika imyambaro y'ubukwe. Muri mbyavuze ngo tambuka hano kandi ubanguke, ngo ubanguke wezwe umutima wawe neza. Nawe nanjye nagira ngo ubwire ngo Kristo aracyiteguye kukwakira. Banguka, iki nicyo gihe Imana yari guha amahirwe ya kabiri. Mbese uzinjira mu birori by'ubukwe, mbese imyambaro yawe irera? Mana we, ariko nongeye gufashwa cyane uyu munsi. Nukuri nanjye ndacyari kwibaza ngo mbese imyambaro yawe igize ite irera? Ni ikibazo nanjye nakubaza. Najya nkubwira ngo unyemerere dufatanye nanjye wumva uko ndi kwiyumva muri aya masaha. Nawe ubanze wibase ngese nuwagiwe n'amaraso ya Yesu. Turabona iby'Imana ikora buri munsi uko bwije nuko bukeye. Yesu aherutse kuvuga arangisha aravuga ngo icubero cyanjye sinzagihundi, avuga ngo kandi ntabwo nzigera nemera yuko izina ryanjye ritukwa. Ayo ni amagambo Kristo aherutse kuvuga ubwo yari kumwe n'abigishwa be, ngo sinzemera yuko izina ryanjye rigira ute ritukwa. Uwiteka arangisha avuga ngo kandi n'Uwiteka ngo nitwa ndiho n'iryo sina ryanjye. Ayo niyo magambo yabwiye Mose agiye kumutuma kuzana abiseye muri Egiputa. Niyo magambo yaraherutse kuvuga, havuga ngo nitwa ndiho, ngo kandi niryo sina ryanjye, ngo ndarufa n'omega nkabitangiro n'iherezo, ngo njye wanje nawo mbanjije ndetse nta n'uzameruka. Murabibona iby'Imana igenda ikora buri munsi. Ibyo tudakwiriye. Imana yajijije Mose ajya kwitaba Imana ku myaka 120, ari uko yarakoze icyaha kimwe cyo gukubita ku rutare inshuro ebyiri. Imana yamubwiye rimwe. Iyo Mana ni Imana ifuha kandi ni Imana irakara. Nagira ngo nkubwire ngo kandi nubwo ari Imana ifuha ni n'inyembabazi nyinshi cyane. Nagira ngo nkubwire ngo banguka, mbese imyambaro yawe irera? Mbese yakuhagije amaraso ya Yesu? Mbese wogejwe na Yesu? Ni ikibazo nari nyiri kukubaza. Nagira ngo nkubwire ngo tambuka, nukuri Imana ikurengere kandi ikurwanirire. Natwe Imana yadukuye ahari akomeye, ntabwo twatuzi ko tuzava, ariko twagiye kubona tubona Imana irabikoze. Yadukuye aho hari hakomeye, yadukuye mu byaha, yadukuye mu byo twabonaga natwe tutazavamo. Ariko kugeza uyu munsi turashima Imana ko ari Imana ikomeye, turashima Imana ko ari Imana ivuga igasohoza. Herutse kuvuga ijambo rikomeye, arangiza avuga ijambo rikomeye, arangiza aravuga ngo kuko ari nta jambo Imana ijya ivuga ngo rihere. Ayo niyo magambo yavuze muri Luka 1:37. Nawe ugenda uhasome. Najya nkubwire ngo kuko ari nta jambo Imana ijya ivuga ngo rihere. Najya nkubwire ngo Yesu yaravuze ngo sinaje gukura amategeko n'ibyano, ahubwo naje kugira nte, naje kubisoza. Najya nkubaze ngo mbese imyambaro yawe irera? Mbese wagizwe n'amaraso? Reka tureke gutinda cyane. Reka turebane ijambo riri hano muri Mariko, igice cya 4 ku murongo wa mbere. Dufatanye turebe twumva icyo Imana idushaka. Natangiye nkubasa ngo mbese imyambaro yawe irera? Natangiye nkubasa ngo mbese wogeshwe n'amaraso ya Yesu? Uko ni kumurimbyi yatangiye atubaza. Nawe ni ikibazo wakibaza nona. Ariko reka tubashe kureba icyo Kristo adushakaho. Hano muri Mariko 4 igice cya 4 umurongo wa mbere, hari amagambo avuga ngo umutwe w'amagambo uravuga ngo umugani w'umubibyi, ngo yongera kwigishiriza mu kibaya cy'inyanja, abantu benshi cyane bateranira ahari, ngo aricyo cyatumye yitira mu bwato bwari mu nyanja bwicaramo.
Imana ikomeye witwa ndiho niryo zina ryawe. Nawe ujya ubasha kurogura imigambi yawe waravuze ngo urarufana umega uritangiro n'iherezo. Ni wabanje nawe ukubanjije ndetse nta n'uzaguheruka. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro kuko uri Imana yabashije kuturinda mu mwaka w'ibihumbi 2024 ukabana natwe ukagaragaza imbaraga zawe no gukomera kwawe. None ukaba ugejeje uyu munsi, izina ryawe nirihabwe icyubahiro Mana. Rero Uwiteka nyemerera aya masaha ndetse n'uyu mwanya manukire kubana natwe no gukorana natwe. Naba ari twebwe ubwo izina ryawe rihabwe icyubahiro, icyo ushaka n'icyo ushima aricyo kiba muri uyu mwanya. Kandi Uwiteka ugere no kuba dukurikiye bose, Uwiteka ongere kubohora imitima yabo, wongere ubagereho bamenye kuri Imana ikomeye, bongere bakubone mu bundi buzima budasanzwe, bongere bakubone nk'Imana ya Isiraheli. Uwiteka ayo niyo magambo yari yavuze aravuga ngo Mana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo, ngo reka bimenyekane ko muri se yari Imana. Uwiteka rero reka bimenyekane ko ari we Mana. Yesha icyubahiro, icyo ushaka n'icyo ushima kibe muri uyu mwanya mu izina rya Yesu. Amen. Turakwatira mu izina rya Yesu kugira ijambo ry'Imana. Kandi ndikumva ugaruka uri mushya. Uko ugenda ubwira bucya ugaruka uri mushya. Amavuta ikigaragara cyo amavuta kuriho. Kandi umwuka birakomeza aguhaza ibyiza. Imana ishimwe cyane. Uyu munsi icyo nateguye kugira ngo tuze kubanaho muri iyi minsi ari indirimbo irimo iramfasha muri iyi minsi. Mu minsi nari maze iminsi nahari nahuye na byinshi cyane byari bigoye. Ntabwo ari uko ntigeze mpura n'intambara. Nahuye n'intambara mu bintu byose nari ndimo, nahuye n'intambara nararwanye, ariko Imana ntabwo nabashije kwirwanira. Imana niyo yo kurwana intambara, izo tuzi n'izo tutazi niyo izirwana. Ngo narategereje kugira ngo Imana indwanirire, na n'uyu munsi ndacyategereje. Ariko hari umuririmbyi uri kumfasha muri iyi minsi, ndagira ngo munyemerere mumfashe turirimbane umuririmbi uwa 68. Nta kindi gihesha gukiranuka mu bisi no mu ijuru, keretse kwizera kogejwe n'amaraso ya Yesu masa, wogejwe na Yesu, watunganijwe n'amaraso, hari ubwo yaduhagije amaraso, mbese imyambaro yawe wogejwe na Yesu, watunganijwe n'amaraso, hari ubwo yaduhagije amaraso, mbese imyambaro yawe amaraso ya Yesu yogeje atyo abanduye imitima yabo, nimukererwa ubwo mutebuke, mwese imitima yanyu zawogejwe na Yesu, watunganijwe n'amaraso, hari ubwo yaduhagije amaraso, mbese imyambaro yawe umukiza ubwazagaruka afite
icyubahiro cy'ubwiza bwe abatari beswa bazinjiriwe mu birori by'ubukwe batewogejwe na Yesu watunganyijwe n'amaraso arubwoya nuwagisha amaraso mbese imyambaro yawe bazatinya guhinguka imbere bazahinduka ubwoba busa n'ukwiyambura iyo myambaro mibi yesakwa bikiye y'ukwe wogejwe na Yesu watunganyijwe n'amaraso harubwo yakuhagije amaraso mbese imyambaro yawe wogejwe na Yesu watunganyijwe n'amaraso harubwo yakuhagije amaraso mbese imyambaro yawe irera. Mana ndagushime yuko uri Imana nziza, izina ryawe niryongere guhabwa icubahiro. Uri igiti cy'inganzamarumbu isamba itarumba, uri ubwugamo bw'umugaru, uri mwiza cyane ubereye mwiza abagutegereje bose. Habuze ngo nawe wakwiringiye ngo akorwe n'isoni cyangwa se urubyaro rwe rusabirize. Mana ndagushima, izina ryawe nirihabwa icubahiro uyu munsi. Mana reka unyemerere ntaba ari njyewe, reka unyemerere izina ryawe ryongere guhabwa icubahiro. Reka unyemerere Uwiteka umuntu wese unkurikiye, umuntu wese wifuza kumvira ijambo, umuntu wese uryumva yongereye imuhore mu mutima, yongere yakire gukomera, yongere yakire gukira, ihenda ry'ubutsinzi ryongere izamuke ku buzima bwe. Mana reka naba ari njyewe, ahubwo izina ryawe rihabwa icubahiro. Reka icyo ushaka n'icyo ushima ndetse n'icyo ugambirira kandi n'icyo wagambiriye kuvuga Uwiteka aricyo cyumvikana. Urakoze kushobora byose mu izina rya Yesu, amen. Haleluya. Ndashima Imana yuko ari Imana nziza, ndashima Imana yuko ari Imana ijya ibasha kureba aho umwana w'umuntu atabasha kureba. Ni Imana ireba kandi ntiyerekwa. Haleluya. Uyu muririmbyi yaricaye arangisha aravuga ngo nta kindi gihesha gukiranuka ngo mu bisi bose. Haleluya. Ngo keretse kwizera ko wogejwe de n'amaraso ya Yesu masa. Ngo nta kindi yaricaye arareba, haravuga ngo umubyeyi wawe wakubyaye, havuga ngo nta kintu yabasha kukumarira. Harangisha aricara avuga ngo hari ubutunzi ufite nta kintu bwabasha kukumarira. Ni yarari mwiyerekwa. Harangisha aricara aravuga ngo hari imyaka wahinze ntacyo yakumarira. Harangisha rero avuga ngo ifeza n'izahabu nta kintu byakumarira. Haravuga ngo nta kindi gihesha gukiranuka ngo mu bisi ndetse no mu ijuru ngo keretse kwizera kogejwe n'amaraso ya Yesu masa. Ayo ngayo niyo gitambo cya burundu Imana yashizeho. Haravuga ngo kuko nakunze abo bantu, havuga ngo kuko nakunze abari mu isi cyane. Icyo ngibyo bigiye gutuma nihindura umwana w'umuntu, nemere kumanuka mu isi kugira ngo ncungure ubugingo bw'umuntu. Ibyaha byanjye nawe nibyo byatumye Imana imanuka iravuga yicisha bugufi. Abigisha arababwira ati
nimwumve umubibyi yasohoye imbuto akibiba, zimwe zigwa mu nzira, inyoni zirazitoragura, izindi zigwa ku kara kadafite ubutaka bwinshi. Uwo mwanya ziramera kuko ubutaka atari burebure, ariko izuba rivuye ziraraba, kandi kuko zitari zifite imizi ziruma. Izindi zigwa mu mahwa, amahwa arararuka araziniga, ntizera imbuto. Izindi zigwa ku butaka bwiza, ziramera zirakura, zera imbuto, kandi imwe ibyara 30, indi 60, indi 100, bityo bityo. Hanyuma reka dukomeze hepfo gatoya kuri 13. Arangise arababaza ati, mbese ko mutazi iby'uwo mugani, indi migani yose muzayimenya mute? Umubibyi nubiba ijambo ry'Imana, izo mu nzira aho iryo jambo ribibwa, izo mu nzira ni aho iryo jambo ribibwa. Abo nibo bamara kumva, uwo mwanya Satani akaza agakura iryo jambo ryabibwe muri bo. N'izibibwe ku kara nabo ni nuko, iyo bumvishe iryo jambo, uwo mwanya bararyemera banezerewe, ariko kuko batagira imizi muri bo bakomera umwanya muto. Ngiyo habaye amakuba cyangwa kurenganywa bazira iryo jambo, uwo mwanya birabagusha. Abandi bagereranywa n'izibibwa mu mahwa, abo nibo bumva iryo jambo, maze amaganya y'iyi si n'ibihendo by'ubutunzi n'irari ryo kwifuza ibindi, iyo bibinjiye mu mutima, biniga iryo jambo ntiryere. Kandi abagereranywa na za zindi zabibwe mu butaka bwiza, abo nibo bumva iryo jambo bakaryemera, nibo bera imbuto, umwe 30, undi 60, undi 100, bityo bityo. Nagira ngo nawe nkubaze ngo ese nta cyiciro wiyumvishemo na kimwe? Nagira ngo nkubwire ngo hari abumva ijambo ry'Imana, ari kubacira umugani, yarababwiye ngo umubibyi yasohoye imbuto, arangise ngo zimwe zigwa ku kara, arababwira ngo izindi zigwa mu mahwa, ngo izindi zirangije zigwa mu nzira, ngo inyoni zirangije zirazitoragura, ngo izindi zigwa mu butaka bwiza. Harangise ngo hepfo abigishwa baramubwira ngo, ese kubera iki wo utusobanurira cyangwa se utwigishiriza mu migani? Harangise avugana n'abamagambo akomeye, harangise arababwira ngo mwebweho mwahawe kumenya iby'ubwiru bw'Imana, ariko bari abanyamahanga ntabyo bahawe kubimenya. Harangise ariko hepfo kubera yuko abisi neza yuko hari abatarabashije guhabwa kumenya iby'ubwiru bw'Imana, arabibasobanurira. Arangise arababwira ngo dore bamwe ngo izo zigwa ku kara, ngo dore ni babandi bamwe bumva ijambo, ariko kubera yuko nta mizi, ngo bagakomera umwanya muto cyane. Harangise aravuga ngo dore kandi ngawe ngizo zaguye mu mahwa, ngo ni babandi bumva ijambo, ngo barangiza Satani akaza akabafata, ngo ariko ngo iryo jambo bahura n'ibibazo rikabaniga, ngo ibyo bibazo bikabaniga, bikabatera gushyira iryo jambo hasi, bikabatera kuryibagirwa, abandi bakifuza. Ese nagira ngo nkubaze ngo wowe nta hantu uri kwisanga muri icyo cyiciro? Nagira ngo nkubwire ngo nta kindi gesa gukiranuka ngo mu bisi no mu bo mu ijuru, ngo keretse kwizera kogejwe n'amaraso ya Yesu masa. Nagira ngo nkubwire ngo nyemerera nawe ugire ibyo uhindura. Nagira ngo nkubwire ngo isuzume umenye icyiciro urimo, numara kumenya aho intege nke zawe ziri, bizagufasha kuva ku rwego rumwe ushike ku rundi. Unurangize numara kumenya urwego uriho, utangire ubwira Imana kuva umunsi, wibwire ngo Mana, hari icyo nifuza, hari aho nifuza kugera, ndifuza kuva ku rwego rumwe nkajya ku rundi, kubera ko menye neza nisanze mu cyiciro cy'aba bandi bumva ijambo barangisa bagakomera umwanya muto. Niyumvishe muri cya cyiciro cy'aba bandi bumva ijambo ariko bahura n'ibibazo bakabikora umwanya mutoya. Reka unyemerere turebane ijambo riri muri Matayo, turebane ijambo riri muri Matayo 13, riri muri Matayo 13:24.
umugani w'urukungu mu masaka ngo nuko abacira undi mugani aravuga ati ubwami bwo mu ijuru bugereranywa n'umuntu wabibye imbuto nziza mu murima we, ngo nuko abantu basinziriye umwanzi araza abiba urukungu mu masa arangije araza abiba, nuko abantu basinzira umwanzi araza abiba urukungu mu masaka aragenda, ngo nuko amaze kumera no kwera urukungu narwo ruraboneka. Abagaragu be baraza babaza umutware bati mutware ntiwabibye imbuto nziza mu murima wawe, none urukungu rurimo rwavuye he? Ati umwanzi niwe wagize atyo. Abagaragu be baramubaza bati noneho urashaka ko tugenda tukarurandura? Nawe ati oya, ahari nimurandura urukungu murarurandurana n'amasaka, mureke bikurane byombi bigeze igihe cyo gusarurwa. Mwisarura nzabwira abasaruzi nti mubanze muteranye urukungu muruhambire imitwaro murutwike, maze amasaka muyahunike mu kigega. Nagira ngo nkubwire ngo wowe unkurikiye unyemere wumvire ijambo neza, riri muri Matayo igice cya 13 umurongo wa 24. Arangije ngo ku murongo wa 25 ngo nuko basinzira umwanzi araza abira urukungu mu masaka aragenda, ngo nuko rumaze kumera no kwera urukungu narwo ruraboneka. Abagaragu be babaza umutware bati mutware ntiwabibye imbuto nziza mu murima wawe, none urukungu rwavuye he? Nagira ngo nkubwire ngo mu buzima bwa buri munsi cyangwa se hano hanze tubaye, hari abantu benshi cyane turasenga, icyakora nubwo dusenga cyangwa se tukajya mu nzu y'Imana, ni benshi cyane bajya mu nzu y'Imana. Abantu bajya mu nzu y'Imana bafite byinshi bibajyanye. Hari abajya mu nzu y'Imana bafite ibibajyanye ku giti cyabo, buri muntu wese agenda afite bizinesi ye. Ariko nagira ngo nkubwire ngo nawe niba wajyaga mu nzu y'Imana hari ikindi kikujyanye, kitari ukugira ngo ubashe kwagura ubwami bw'Imana mu mutima wawe ndetse no mu bandi, nagira ngo nkubwire ngo ubyikuremo. Hano ijambo riratubwiye ngo umubibyi yarabibye ngo urangije umwanzi araza abiba urukungu mu masaka. Nagira ngo nkubwire ngo umwanzi Satani araza agakora, urabiba cyangwa se urakora, n'umwanzi Satani nawe agakora. Ariko nagira ngo nkubwire ngo unyemerere nubwo bimeze bityo, wibukire ijambo rivuga ngo ubwo igihe cyo gusarura kizaba kigeze, ngo nyiri bisarurwa azabwira abasaruzi bakuru urukungu mu masaka barutwike, ngo nibarangiza ngo amasaka bayahunike mu kigega. Nagira ngo nkubwire ngo ibyo wakora cyose ntago ijambo ry'Imana riherutse kuvuga amagambo akomeye. Iravuga ngo urabikora ukagira ngo mpanye nawe, ngo urabikora ukibwira yuko mpanye nawe, ngo ariko umunsi umwe nzabishyira imbere y'amaso yawe. Nagira ngo nkubwire ngo icyo wakora cyose wihishe, ijisho ry'Imana rirakureba. Ayo ni umuririmbyi niko aherutse kuvuga ngo ijisho ry'Imana rirakureba, ngo ndetse nawe mu maso y'umuntu atabasha kureba, ngo ay'Uwiteka Imana irahareba. Nawe nagira ngo nkubwire ngo rero icyo wakora cyose, banza umenye ko imyambaro yawe yera, banza umenye ko wuhagijwe n'amaraso, banza umenye ko wogejwe na Yesu. Icyo nicyo kintu nagira ngo nkubaze. Ariko nanagushishikariza nkubwira ngo numara kumenya aho uri, urangiza utangire ubwira Imana kuva uyu munsi, bibwiye ngo Mana nanjye ndifuza kuva kuri uru rwego nkajya aha ngaha. Nagira ngo nkubwire ngo isuzume, nagira ngo nkubwire kubera yuko hari n'ibyapa mu nzu y'Imana, hari n'abiyita ko basenga kandi abo ngabo badasenga, ahubwo babereye ibyapa abandi, ari ukugira ngo babayore batambuke bagasiga. Ese we ntabwo uri icyapa? Isuzume wongere wirebe, mbese imyambaro yawe irera, mbese wogejwe n'amaraso, mbese yakuhagije amaraso, ngo nta kindi gihesha gukiranuka ngo keretse kwizera kogejwe n'amaraso, ngo ndetse no mu bisi n'abo mu ijuru. Nanjye nagira ngo ubwire ngo kuva uyu munsi umenye yuko hari umunsi nyiri bisarurwa azabwira abasaruzi bagakura urukungu mu masaka. Nagira ngo ubwire ngo ibyo ukora wihishe, ijisho ry'Imana rirakureba. Ahubwo hindura ugire icyo ubwira Imana, kubera yuko turi kubona ibintu byinshi iby'Imana yakoze cya gihe Eliya ari kumwe n'abantu ba Bayali 450, nibyo yongeye gukora uyu munsi. Benshi turi kubona ku mbuga nkoranyambaga
turi kubona ahantu hashya henshi cyane, ariko nuko twasuzuguye Imana, twagiye mu nzira tutari dukwiriye kujyamo, twakoze ibyangwa n'amaso witeka, twarayisebeje, kandi yaravuze ngo nta kizatuma izina ryanjye ritukwa, kandi yavuze amagambo akomeye arangisha, yaravuga ngo icyubahiro cyanjye sinzagihundi. Ni Imana ikomeye. Umuririmbyi aherutse kuvuga amagambo akomeye, hangisha avuga ngo uko narindi cyane ni umusinika kiri, ngo kandi ntago yigeze ihinduka, ngo kandi ukafashaga abasogokuruza, ngo uko nguko ni nako natuzadufasha no mu myaka iri imbere. Hinduka wongere ugaruke. Narindi ku ijambo rikubwira ngo mbese wogejwe n'amaraso ya Yesu, mbese yakuhagije amaraso ye, mbese imyambaro yawe ireba. Imana iduhane umugisha. Reka dusenge tubwire Imana ngo Mana, muri minsi biragoye gukiranuka turi mu bantu bameze gutya, biragoye cyane gukiranuka turi dufatanyije n'abantu banywa itabi, biragoye gukiranuka turi mu banywanzoga, biragoye gukiranuka tubana n'abantu basa batyo, ariko reka tubwire Imana, tubwire ngo Mana, dushoboza utwambika ingofero ariko gakiza, kandi ubashe kuduha gutwara intwaro zawe zose, kugira ngo tubashe guhagarara tudatsindwa n'uburiganya bwa Satani. Mana, mu izina rya Yesu, Mana nziza kandi ishoboye byose, witwa ndiho n'iryo zina ryawe, nawe ubasha kurogoya imigambi yawe. Mana, ndasenza aya masaha kugira ngo unyemerere mu izina rya Yesu, uha imbaraga abakumva ndetse n'abagukurikiye. Uwiteka n'ukuri n'ukuri, wongera utwambika agakiza gafatika mu izina rya Yesu Kristo. Reka uturinde gusubira inyuma, reka uturinde kujya muri Gehinomu, reka utwezereze ubugingo, twongeye kugaruka Mana, imitima yacu guca bugufi. Tumenye neza yuko hari igihe urukungu ruzakurwa mu masaka. Uwiteka, tumenye neza yuko imyambaro yacu itera. Tumenye yuko Uwiteka n'ukuri tugomba guca bugufi, tukongera tukakubwira ngo Mana, twemera amaraso yawe yongere kutwoza, kandi wongera utugarukeho, wongera umve gusenga kwacu, kandi utanga agakiza gafatika. Imbabazi zawe n'ubuntu bwawe Uwiteka byongere ku buzima bwacu, kuko Dede aherutse kuvuga ijambo rikomeye, hangisha aravuga ngo nimushime Uwiteka ngo kuko ari mwiza, kandi imbabazi zihora iteka ryose. Turagushimira kuri Imana nziza kandi umunyembabazi nyinshi. Turagushimiye yuko uvuze ngo nimuze mwese imitima yanyu ngo abatari beswa